Twibanda ku gutekereza ngo ubundi urukundo ni ryo shingiro ry'ibintu byose, hanyuma amafaranga aza aje kutwunganira. Mwabyumvise? Ndavuga abageni bacu. Ubundi urukundo ni ryo shingiro, ibindi byose ni ukunganira. Mu Kinyarwanda turavuga ngo huti huti byara. Ni ukuvuga ngo no mu mafaranga nibyo turashaka gukira vuba, ariko tugomba kuzirikana umwete n'umuhati mu byo dukora, kuko huti huti byara. Ntabwo ugomba kwirukanka amasigamana kugira ngo ukire, kubera yuko wowe nk'umugeni nugerageza kwihuta cyane ushobora gusiga uwo mwashakanye agasigara yibaza ngo uyu mugeni bimeze bite, kwanshira kuri pressure nyinshi, ugasanga umuteye nko gusa nkaho akuzinukwa, kuko urihuta cyane ntabwo umuha agahenge. Kandi murabizi ko mu Rwanda ahanini dushira pressure ku bagabo, siko bimeze se? Iyo umushize kuri iyo pressure rero agera akavuga ati no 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 no, ibi ntabwo bishoboka. Mugomba gutekereza cyane ngo buri ntambwe muriho mugomba kubiganiramo, mukabisengera, mukabipangira, mugasaba Imana ubushobozi.